Uko imana igira udushya twinshi nako satani nawe agira udushya uko satani ahora pirata ibintu by'imana satani rero kwatoteje itorero ryo mu kinyejana cya mbere ntabwo ariko ashobora gutoteza itorero ryo mu kinyejana cya 21 ariko twashaka kubabwira ngo naryo rimwe riratotezwa muri kinyejana cya 21 rero turimo ntabwo satani ari gutoteza itorero muri ubu buryo oya ahubwo nk'uko antikristo ari gukora mu buryo bw'amayoberane nako n'itorero riri gutotezwa mu buryo bw'amayoberane icyitonderwa aha haragatsiko kamwe kari hano muri iyi si kigize akera kigira kari ko ngo imana ya haye ngo butumwa bw'ukuri niba se bavuze ngo nutikingiza ntuzajya guhaha kandi nawe impamvu wanze kwikingiza ni ukubera kwizera ufite ubwo surumva uwundi mubabara urenze uwo ngo ntiwemere kujya guhaha umwana wawe ntiyemere kujya kwiga ntabwo wemere gutega imodoka ntushaka kugenda uzagenda n'amaguru ntiwemere kwicarana n'abandi bantu bikingije ubwo se aho umuntu adatotezwa ni hehe icyitonderwa antikristo na satani we ntabwo mu kurwanya itorero azigera yifashisha ibiti n'amabuye ahubwo ni ibintu bigeze kuri bitatu azifashisha icya mbere ni ubutegetsi bwo mu bihugu abo bantu batuyemo icya kabiri ni amadini icya gatatu ni iterambere tugiye kureba rero iki cyiciro cya kabiri ibizakibamo cy'imyaka itatu n'igice ya nyuma mu kirere ku itorero na hano mu isi kuri antikristo ndetse n'abayoboye izaba iyobowe na politiki mpuzamahanga imwe izaba iyobowe n'idini rimwe izaba iyobowe n'ifaranga rimwe aho rero bazaba binjiye mu kindi gice cya kabiri cyo kugira ngo bahemberwe imirimo myiza mu isi naho rero uti niki kizaba gihari mu isi hazaba hatangiye ikintu cyitwa Grande Tribulation ku ishyanga rya Israheli umubabaro ukomeye ku Israheli uyu mubabaro ukazaba wongeye kugaruka ku Israheli inshuro ya gatatu mu isi naho antikristo azaba yinjiye mu gutangira gutoteza Abisiraheli hari mwene data umwe watwandikiye arimo kutubaza ngo ese ko mutubwiye yuko itorero rizakurwa mu isi agakiza agasubira mu Israheli ko nabo bazakizwa Yesu azagaruka nabo kubatwara bwa kabiri ni iki kizaprovoka intambara ya Harimagedoni kugira ngo itangire ko tubonye kabisera gakiza kazabasubiraho bagakizwa noneho ni iki kizaprovoka intambara ya Harimagedoni ntabwo umugeni wa Kristo ari abantu benshi ahubwo abenshi ni pare ni marene ni fiedene ni gasodone ni ababyeyi ni indoririzi ndetse n'abatumirwa abo kuko aribo benshi ni nabo barimo gufasha umugeni wa Kristo kwezwa reba muri iryo dini wicayemo niba utabarizwa muri ibyo byiciro bine tuvuze uko rero niko Yesu azacyura itorero rye umugeni we ba garisodone ba fiedone ba pare ba marene bazi kwigisha cyane ba babyeyi bavuga ngo turi abakera za ndorerezi bose nta n'umwe uzigera afata ku byishimo by'umukwe n'umugeni azatujyana muri amazu meza yaduteguriye nitugerayo tuzahora turirimba nzaba kumwe na Eliya nzaba kumwe na Aburahamu tuzahora turirimba ushimwe reka nongere ngusuhuze kandi mwifuriza amahoro y'Imana nshuti mwene data ukurikira ibiganiro bitambuka kuri Iron TV shakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana Imana igumisha cyane kubwo gufata umwanya wawe ugakomeza utega amatwi wumva ubutumwa bwiza bugenda butambuka mu matwi yawe turashimira Imana rero kuko yongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo tugaruke imbere ya kamera ya Iron TV dukomeze kuganira kubirebana n'ijambo ry'Imana kandi dukomeze gufashanya no gushyikirana twese twubakana kugira ngo ubugingo bwacu bwongere bumere neza aho satani yadusenye aho satani yagiye atwangiza Imana ikomeze kutwubaka binyuze mu ijambo ryayo amazina yanjye rero nk'uko bisanzwe nitwa missionary Jarik Ikingeneye uyu munsi tukaba tugarutse mu kiganiro cyitwa igihe cyanjye mu nyigisho turi kwiga z'igitabo ukuri nahishwe nk'uko bisanzwe ngira ngo iki gitabo tumaze kugenda tukibabwira benshi bamaze kukimenya kandi kiri kugurwa n'abantu benshi abapasiteri abashumba abapotere abantu mu bihugu bitandukanye by'Iburayi za Amerika ndetse na hano muri Afurika no mu Rwanda mu ntara zacu z'igihugu benshi bamaze kugitwara akaba ariyo mpamvu tunabwira nawe waba ukibonye rwo bwa mbere cyangwa usumaze iminsi ukurikirana ukaba utarabyitayeho ngo kitabo ukuri nahishwe wagitwara ukamenya ukuri wahishwe ko ariko kandi twabonye ko ushobora kuba waraguhishwe biturutse ku bushake bwawe cyangwa ukaguhishwa biturutse ku idini ryawe uteraniramo bigatuma rero utamenya ukuri kuko bazi inyungu bagufitemo bakakubwira ukuri kwa nyako cyangwa se bakaba nabo ubwabo batazi ibyari byo kuko umuntu umuyobozi cyangwa se umuntu ukwiriye gushinga itorero akavuga ngo agiye kufasha abantu mu birebana n'agakiza ni umuntu ugomba kuba yaramenye izi nyigisho ziri muri iki gitabo n'izindi nyinshi
ariko izi nizo zibanze kuko akubiyemo inyigisho zitwa eskatoloji, inyigisho zirebana no kugaruka kwa Yesu, ibihe by'iminsi imperuka, kurangira kw'isi ndetse naho tujya ahariho, iherezo ryaho n'ubwiza bwaho ndetse n'iherezo ry'isi n'ubwami bwa hano mu isi. Ya rero iki gitabo kuri nahishwe nicyo turimo turigaho. Mbere yuko dutangira, reka tubanze twiragize Imana kugira ngo ibane natwe muri kino kiganiro. Nyakubahwa mugiye dukunda, Data twese mwiza, wowe Imana ishobora byose kandi bera hose icyarimwe. Muri iki gitondo, muri aya masaha twongeye kuza imbere yawe Mana, kugira ngo twongere tube mikoro yawe, kugira ngo uvugire muri twebwe kandi ubwire abadukurikiye hirya no hino ku migabane itandukanye igize isi. Mpamvu tugusabye ngo bana natwe kandi icyo ushaka n'icyo ushima ari cyo kigera mu bantu bose, kuko ari wowe uzi iby'imitima y'abantu ikennye mu isi. Turaguhamagaye rero kugira ngo imbaraga zose z'umwanzi burizwemo. Dusengeye umuntu wese uzumva iki kiganiro n'ucyumvishe rero none ahangaha, kugira ngo ubu butumwa agiye kumva buhindure ubuzima bwe, bugiraho mukura naho umugeza mu buryo bw'umwuka, muvana ahari mu ntege nkeya, muvane ahari mu bibi bimugeze mu bwiza bwawe, bimuvane mu ntege nkeya bimugeze mu mbaraga z'Imana. Uko ijambo rya rivuga ngo bahawe ukurwa mu ntege nke bagabwa imbaraga nyinshi abizeye ubutumwa bwiza kandi bakabukurikiza. Tugwaye ikaze na karibu rero kugira ngo ubane natwe, tubyambaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ubushize twari turi kuganira ku ngingo y'iki gitabo ya gatatu, ngira ngo urabizi ko twarangije ingingo ya mbere yarebanaga n'ibyo kuzamurwa kw'itorero. Twagaragaje ibice bitatu bigize iyo ngingo ya mbere, ariyo yitwa kuzamurwa kw'itorero cyangwa se kugaruka kwa Yesu Kristo, aho twavuzemo igice cya mbere cyo kuzuka kw'abapfuye no guhindurwa kw'abazaba bakiriho bagasangana n'umwami mu kirere. Igice cya kabiri twasobanuye akarasisi k'abamarayika kazabera hano hejuru ku bicu mu kirere mu isanzure ryacu, mu mpande enye z'isi, aho bazaba barimo kugenda bakusanya abera cyangwa se itorero cyangwa se aho abantu bazaba bazukira bazamukira babakusanya babegerezaho intebe ya Yesu izabiri. Kuko Yesu nagaruka ubwa mbere twabonye ko azahagarara ku bicu cyangwa se azahagarara mu kirere, hanyuma ahamagara amazina y'abapfuye bamwizera n'amazina bazaba bakiriho kandi mu ijwi rye rimwe gusa, hanyuma bose bumva ijwi rye bamwitabe. Ngo turavuga bagiye bamwizeye kandi bubaha ijambo ry'Imana. Ingingo ya kabiri twavuze ko ari ingingo irebana n'imikorere ya Antikristo mu bihe bitatu, kuko iki gitabo kigizwe n'ingingo 12. Ya mbere turayibonye, ya kabiri n'imikorere ya Antikristo mu bihe bitatu. Twasobanuye cya mbere cya Antikristo yakozemo, abo yakoranye nabo n'intwaro yifashishije arimo gukora. Igihe cya kabiri nacyo turagisobanura ko ari iki gihe turimo noneho, hari gukora mu buryo bukomeye cyane, aribwo buryo bw'amayoberane, uburyo bubi cyane abantu benshi batari maso ngo bige ibyanditswe byera, bategera amatwi abigisha b'ijambo ry'Imana, koko bahamagawe bavuga ukuri kuzuye k'ubutumwa bwiza gushingiye ku ijambo ry'Imana kandi bera imbuto zikwiriye zigaragaza ko koko bakishijwe bubaha Imana. Abantu rero batabatega amatwi ngo bumve ubutumwa bavuga, ntabwo azabasha gucika uburyarya n'ubutiriganya bw'imikorere ya Antikristo buriho muri iki gihe cyacu, aricyo gihe cy'imikorere ye mu buryo bw'amayoberane, binyuze mu nzego za politiki z'ubutegetsi bwo mu isi, binyuze mu miryango mpuzamahanga ikomeye hano muri iyi si yiyemeje gukorera umwanzi Satani, binyuze mu madini tubona ari hano muri iyi si yitirirwa izina rya Kristo, ndetse n'andi madini atitirirwa izina rya Kristo cyangwa se Kristo atabereye umutwe w'itorero, kuko itorero rya Kristo ni ryo Yesu abereye umutwe. Mu yandi magambo ngo ni ukuvuga ngo nabizera Yesu Kristo ko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Rero Antikristo ari kunyura mu madini yitirirwa izina rya Kristo agaragaza ko Yesu ari we mutwe wabo, ariko ibyo bakora n'ubutumwa bavuga ukumva ukabona bihabanye n'ibyo ijambo ry'Imana rivuga. Hanyuma hakaza n'amadini rero nk'amadini ya Isilamu, Buddhism, Hinduism, mbega amadini menshi atandukanye yaba yo muri Aziya cyangwa muri ibi bihugu byacu bya Afurika, amadini akorana n'abadayimoni cyangwa se biyemeje gukorana n'indi myuka. Abo bose rero Antikristo arabacamo buri munsi,
ariko ni mu buryo bw'amayoberane kuko abantu batazi ubutumwa bwiza ntibazigera babimenya. Rero icyo ni igihe cy'imikorere y'Antikristo cya kabiri. Igihe cya gatatu cy'imikorere y'Antikristo twagaragaje ko agomba kuzakora ku mugaragaro itorero rivuye mu isi. Aho rero abantu benshi bakunda kugira confusion. Aho ngaho hari namwe ni data twandikiye iki kibazo arimo kutubaza ati se ku mwatubwiye yuko Antikristo azaza itorero ryaravuye mu isi, mukatubwira ko Abisiraheli bazaca mu mubabaro, ese itorero ryo ntabwo zigera rinyura mu mibabaro? None se niba rizaca mu mibabaro, rizaca mu mibabaro mbere yuko Yesu arikura mu isi? Kuko yari kuye mu isi ntabwo bahura nawe. Iki gisubizo rero twagira ngo tubwire abadukurikiye yabarije nawe kandi twumva, kuko tuzasoma izina rye tuzakibabwira. Ariko tushaka uyu munsi gukomeza kwiga inyigisho zacu, kuko hari ibibazo byinshi twagiye tubazwa n'abantu kandi tuzagaruka tubibasubiza. Rero imikorere y'Antikristo mu gihe cya gatatu ni uko azakora ku mugaragaro kandi akigarurira iyi si yose. Icyo gihe rero itorero rizaba ryavuye mu isi, ntabwo rizaba rigihari. Ariko twabwiraga abadukurikiye ko itorero naryo rigomba guca mu mibabaro. Abantu benshi ntibarabyumva, nta nubwo abantu babyemera, nta nubwo basobanukiwe neza imibabaro itorero rishobora gucamo iyo ariyo. Kandi twashaka kubabwira ngo kugeza uyu munsi nawe iki gihe turimo itorero riri guca mu mibabaro, abantu benshi ntabwo babizi. Ariga ntabwo Imana igira foromirere y'ibyo ikora hano muri iyi si, kandi Satani nawe buriya ntagira foromirere. Uko Imana igira udushya twinshi, nako Satani nawe agira udushya, kuko Satani ahora pirata ibintu by'Imana. Satani rero kwatoteje itorero ryo mu kinyejana cya mbere, ntabwo ariko ashobora gutoteza itorero ryo mu kinyejana cya 2021. Ariko twashaka kubabwira ngo naryo rimo riratotezwa. Itorero ryo mu kinyejana cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu n'icya kane, mbere yuko Kiliziya Gatolika y'i Roma ivuka, ari nayo yakomeje n'ubundi kwica abakristo. Abo muri ibyo binyejana bine byabanjije, uko yabatoteje bitandukanye n'abari gutoteza abo muri iki gihe, bitandukanye n'uko ari gutoteza abo muri iki gihe. Kuko baricwaga, barabambwaga, barakubitwaga, bagaburirwaga intare, bahanurwaga mu manga, bafatwaga ku ngufu, abandi bakagaburirwa abana babo. Nibyo bintu abakristo muri iki gihe baciyemo. Hanyuma Kiliziya Gatolika y'i Roma imaze kuvuka, ariyo dini rya gipagani ryitwa Gatolika tubona uyu munsi, ubupapa bukomereza kuko abo ni abakayisari ndetse n'abayobozi b'amadini ya gifarisayo b'abayuda bakoze ibyo ngibyo muri ibyo binyejana bine. Ariko Kiliziya Gatolika imaze kuvuka mu kinyejana cya kane, ubwo Konstantin yayitangizaga cyangwa se Konstantino, bongeye gutoteza itorero mu bihe bitandukanye, uko ubupapa bwagendaga busimburana bakica abakristo, ariko nabo bamwe bakicwa, bakabambwa, bagatwikwa gutyo muri ubwo buryo, baba babazwa bicwa urw'agashinyaguro. Muri iki kinyejana cya 2021 rero turimo, ntabwo Satani ari gutoteza itorero muri ubu buryo, oya. Ahubwo nk'uko Antikristo ari gukora mu buryo bw'amayoberane, nako n'itorero riri gutotezwa mu buryo bw'amayoberane. Icyitonderwa aha, hari agatsiko kamwe kari hano muri iyi si kigize akera, kigira ko ariko ngo Imana yahaye ngo ubutumwa bw'ukuri ngo abandi bose ari maraya, ari abayobe. Ako gatsiko ni agatsiko katangijwe n'umujezuwiti ari we witwa Ellen G. White, ndetse n'abayobozi bagahagarariye nabo ni abajezuwiti, ariko kandi bakaba bakubiye mu muryango witwa uw'abafirimaso. Kuko Kiliziya Gatolika ubupapa bwose ni abafirimaso. Aka gatsiko katangijwe mu buryo bwo kuza gushaka kurogoya movement ya Pentecote yari hagurutse mu Protestanti ku bwa Martin Luther. Ako ni agatsiko kitwa Abadivantiste b'umunsi wa karindwi, cyangwa se itorero ry'Abadivantiste b'umunsi wa karindwi. Aka gatsiko niko gahora kavuga ngo niko kazaca mu mubabaro, ngo kazatotezwa, ngo kazarenganywa, kazira kuba kataruhuka ku munsi w'icyumweru. Ibi twarabyigishije, twabisobanuriye abantu. Icyumweru bagitesha agaciro, ariko kandi nta nubwo icyumweru kidukiza, kimwe n'uko umunsi wa karindwi ari wo munsi w'isabato udashobora gukiza abantu. Ntabwo twe dukizwa n'iminsi, ari icyumweru n'icyadukiza.
ari no munsi wa karindwi w'isabato ntiwadukiza. Twebwe dukizwa n'umwami wacu Yesu Kristo waje mwisi agapfira bari mwisi akabambwa. Mbere yuko abambwa yavuze ijambo rikomeye ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 12 umurongo wa 31. Yesu yaravuze ngo ubu urubanza rw'abisi rwasohoye, ubu umutware w'abisi abagicibwa. Aravuga ngo nanjye nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Yesu rero kumanikwa hejuru y'isi ubwo yabambwaga yirehereje abantu bose, abazizera izina rye bakizera upfu no kuzuka kwe, bakizera gusubira mu ijuru kwe no kuzagaruka kwe, bakizera ko ari umwami uganje isi yose n'ijuru muri iki gihe cya none, bakayoboka amategeko n'amabwiriza ye atanga ashingiye mu ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwose kuva muri Matayo kugera mu byahishuwe, ari byo twita ngo ni isezerano rishya. Nk'uko Yesu nawe yabyivugiye ko ari isezerano rishya agiranye n'abari mu isi, harimo Isiraheli ye yarahawe isezerano rya kera, harimo natwe abanyamahanga. Abazizera ubwo butumwa rero na bazakizwa. Yesu rero nta muntu ugeze abwira kugira umunsi asengeraho akirano mu isi, nigeze avuga ngo muzasengere ku munsi uyu n'uyu. Mu isezerano rishya nta hantu ugeze ategeka ngo muzasenga ku cyumweru kari uwo munsi nazutsewe. Kuko amaze kuzuka yamaze iminsi 40 ari kwiyereka intumwa ze. Iyo minsi 40 rero tuyisanga mu byakozwe n'umwe cyo cya mbere kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane cyangwa se kugeza ku wa gatanu. Iyo minsi 40 ngo yeretse abantu 500 harimo n'intumwa ze ziyongereye kuri abo bantu 500. Abategereje umwuka wera ni abantu 120 byakozwe n'intumwa igice cya mbere kuva ku murongo wa 11 muzasome. Murumva ko rero yeretse abantu benshi. Abo yabwiye kujya kuwutegereza bari abo 500 hakiyongeraho intumwa ze, ariko abawutegereje ni 120. Rero muri iyo minsi 40 bamaranye ntiyigeze avuga na rimwe ko basenga ku munsi w'isabato, ntiyigeze avuga n'umunsi n'umwe ko basenga ku munsi azutse ari uwa mbere w'iminsi 7 ari umunsi w'icyumweru. Nta munsi yigeze atanga, ahubwo niyo dusomye ubutumwa bw'uko bwanditswe na Yohana cya kane murongo wa 23. Hari ikiganiro agiranye n'umugore w'umusamariyakazi, aramubwira ngo mugore nyizera kuko igihe kizaza ubwo bazaba batagisenye data kuri uyu musozi cyangwa Yerusalemu. Ubwo musozi yavugaga ni ku musozi w'iriba rya Yakobo, aho abasamariya bavomaga amazi bari biringiye ko ariho habakiza, aho Yakobo yarafukuye iriba. Hanyuma i Yerusalemu niho abayuda basengeraga, nk'uko Imana yarabwiye Salomo ngo yubake urusengero. Kandi Salomo mu gihe yarurangiza agasengesho aravuga ngo umuntu wese uzagucumuraho akerekeza amaso kuri urusengero akagutakambira uzamwumva uri mu ijuru, kuko Imana irabihamya ko izamwumvira. Ariko Yesu yaganaga na Musamariya akazamubwira ati rero mugore nyizera, kuko igihe kizaza ubwo bazaba batayisengera data kuri uyu musozi cyangwa i Yerusalemu, ngahubwo igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mwuka n'umukuri, kuko data ashaka ko bene abo ari wa musenga. Mana ni umwuka, n'abayisenga bakwiye gusengera mwuka n'umukuri. Ni ukuvuga ngo rero iki gihe turimo abantu bose aho bari hose ku isi, umunsi uwo ari wo wose bapfa kuba bakirijwe bubaha ijambo ry'Imana bayoborwa n'umwuka wera, aho bazasenga bose bazumvirwa. Ntabwo rero Yesu yigeze ategeka ngo muzaruhuke ku munsi uyu n'uyu, nta kiruhuko yigeze atanga. Kuko na Yesu akiri mu isi nta nubwo yigeze aruhuka, ntabwo yigeze aruhuka. Ku isabato yarakoraga n'indi minsi yose agakora. Ni mpamvu yakizaga ibirema ku isabato, kandi kwa farisayo byari kizira, no mu byo bamuregesheje bamurwanyijemo icyo cyari kirimo. Yesu yakizaga abantu ku isabato, hari uwo yakijije amubwira ngo nikore uburibwe yigendere, hari uwo yakijije amubwira ngo nafate imbago ze agende. Yesu ntigeze aruhuka, rero imirimo yarayikomeje. Haba ku wa mbere tugomba gukorera Imana tugakora imirimo myiza, haba ku wa kabiri ku wa gatatu kugeza iminsi yose tukiri mu isi, nicyo gihe turimo. Aka gatsiko rero k'abadivantiste b'umunsi wa karindwi niko kavuga ngo niko kazaca mu gutotezwa ngo mu kurengana kazira icyumweru. Ariko nako kuko kashinzwe n'abo ngabo kaje kurogoya muvoma y'imikorere y'umwuka wera yari ihagurukijwe n'Imana ikoresheje umukozi wayo Martin Luther. Ni ukuvuga ngo rero Antikristo azaza mu isi, itorero ryavuye hehe mu isi. Naho ubundi iki gihe turimo itorero ririmo ratotezwa, ntabwo ari ibyo by'abadive bavuga ngo twebwe dutegereje ngo gutotezwa tuzira icyumweru. Abo babivuga bazarinda bapfa nk'uko hari n'abagenzi babo barinze bapfa bitabayeho. Kuko hashize imyaka myinshi, hari amajenerasiyo menshi y'iryo dini ry'abadivantiste
ya bagiye bapfa bari guhamya ngo bagiye gutotezwa ngo nubo papa ngo bagiye gutotezwa bazira icyumweru bagapfakaza abandi bagapfakaza abandi nkuko nubundi na Yesu twagituva kagiye kugaruka benshi bagapfakaza abandi ariko icyo tuvuga nuko Yesu yagaragaje ibimenyetso bizagaragaza kuza kwe nkuko tubona ko bigiye kurangira ariko nta hantu Bibiliya igaragaza ko hari idini rizabaho rizakurikiza amategeko ya Mose kandi rikazatotezwa n'ubu papa bavuga yuko bagomba gusenga ku cyumweru icyo ni ikinyoma gusa nanone n'umwuka wa Antikristo gushaka kuyobya abantu ngo be kumenya uburyo ari gutoteza itorero mu buryo bw'amayoberane kuko uburyo ari gutoteza itorero mu buryo bw'amayoberane ari kwifashisha ubuzima dutambukamo bwa buri munsi itorero mu isi rya Kristo ntabwo ryemerewe kwirukanka mu bintu byose ntabwo ryemerewe kwakira ibintu byose bije bizanywe n'ubutegetsi bw'isi kuko uyu munsi ubutegetsi bw'isi ni nabwo buyoboye ibihugu abanyapolitike bose bari hano mu isi bafite uburyo bakorana n'umwanzi ariko ntibabimenye kuko muri politike y'isi habamo ibinyoma byinshi byinshi cyane kubw'iyo mpamvu rero kukubera iki kinyoma kirimo gerekejwe n'ubugome bwo kugira nabi abantu hari abakorana na Antikristo mu buryo batazi rero itorero ririmo gutotezwa binyuze mu bintu bizanwa n'ubutegetsi bwo mu isi n'abami bo mu isi amategeko n'amabwiriza bahabwa aturutse bukuru muri ya miryango yiyemeje gucuruza ubugingo bwayikozimu ariyo abafirimaso ariyo abajeziwiti ariyo umuryango w'abibumbye ariyo iliminati n'iyindi tutakwirwa turondora aka kanya nibo batanga amategeko n'amabwiriza akamanuka mu bayobozi bayoboye ibihugu nabo rero bakabitegeka za gavumenti zabo za gavumenti zikamanuka nazo zikamanuka mu turere no mu tugari no mu mirenge n'ahandi bigatuma rero hari ibintu byinshi bishobora kuza bikanduza itorero kuko mwese mudakirijwe nta kibazo ariko kubera ko itorero ritemerewe gufata ibintu byose byo mu isi ngo ribiyore cyangwa ryakira ibije niyo mpamvu riri gutotezwa tuzabereka uburyo itorero ririmo riratotezwa n'imibabaro myinshi irimo riracamo tuzabibereka kandi noneho hari imbere ho hagiye kuba iyindi mibabaro ikomeye ku itorero tuzagaruka no ku kintu cyitwa coronavirus iyi ngiyi ibaye nk'aho iri guceceka tuzagaruka kuri ibintu byitwa inkingo hamwe na hamwe no mu bihugu bimwe na bimwe batangiye kongera kuzagarura inkingo tubere ku buryo itorero riratotezwa kuko abadakurikiza iby'ubutegetsi bwo musibuzana barabizira kandi bakazira kwizera kwabo kuko igituma badeta babijyamo ni ukubera kwizera bafite kwizera kwabo rero niko gutuma ubutegetsi bwo mwisi ubatoteza n'ose ubwo murumva itorero ritari gutotezwa niba se bavuze ngo nutikingiza ntuzajya guhaha kandi nawe mpamvu wanze kwikingiza ni ukubera kwizera ufite ubwo se urumva uwundi mubabara urenze uwo ngo nuwe ntiwemere kujya guhaha umwana wawe ntiyemere kujya kwiga ntabwo wemerewe gutega imodoka nushaka kugenda uzagenda n'amaguru ntiwemerewe kwicarana n'abandi bantu bikingije ubwo se aho umuntu adatotezwa ni hehe ikindi babwenge bw'isi bari mu madini batigeze biga ijambo ry'Imana ngo bige ubutumwa bwiza bw'amo bwari bwo nuko umukristo mwisi akwiye kwitwara n'uburyo akwiye kubaho mu buzima bwo kwirinda ibije byose akabanza akagira amakenga abo bize ubwenge bw'isi bashyirwamo ubumenyi bw'isi bagasigara bareba ba bandi basenganaga ariko bari mu rugendo bagatangira kuvuga yuko ahubwo ngarinjije ubundi ngo barayobye umuntu wese utotezwa cyangwa se akarenganywa cyangwa bakarwanya ubuzima bwe binyuze ku myizerere ariko imyizerere idashingiye ku nyigisho yahawe n'idini kuko hari abantu bizeye inyigisho z'idini ntibizera inyigisho shingiro z'ubutumwa bwiza zishingiye mu ijambo ry'Imana uyu rero uzira kwizera gushingiye ku ijambo ry'Imana kuko ibyo yizeye muri Bibiliya k'ubutumwa bwiza bw'ubwami utotejwa azira ibyo yizeye mu ijambo ry'Imana atari ibyo yabwiwe n'abanyamadini ni wa mukristo nanone utangiye gutotezwa rero itorero
riguca mu karengane riguca mu gutotezwa ariko mu buryo bw'amayoberane aho turi kugana hari imbere ho rero hari imitego myinshi y'umwanzi Antikristo ari kuzana hano mwisi agiye kunyuramo kugira ngo yambure abantu kwizera kwa nyako kwa bajyanaga mu ijuru iyo mitego ari kwitegura myize muri technology iyo mitego ari kwitegura yifashishije ubutegetsi buri hano muri yisi iyo mitego ari kwitegura yifashishije economy ubukungu bw'ibihugu ari gutegura imitego myinshi kugira ngo abone uko akomeza gutoteza abantu bamaze kwizera by'ukuri tuzahagaruka aho rero tubereka ikintu Yesu yavuze ko mbere yuko agaruka ngakuri itorero mu isi hazabanza kubaho ikintu cyitwa kurengana kwitorero gutotezwa kwitorero ariko bimaze kwinjira cyane kuko n'uburimo riratotezwa ahubwo icyo gihe rizaba noneho bigeze kure abantu bagezaho bo barambika agakiza n'ubu izi nkingo wamenya ari ibiki bibya ko na virus se si hari abantu bari bavuze ngo ntabwo bazemera kwikingiza se none se nibyaje bakumva leta zimaze gushyiraho amategeko akarishye afunga ubuzima bagahita babihindura ibyera bagahita bafuta bibiliya bagashaka imirongo ibashyigikira kuri icyo kintu kubera ko batinyishije umubiri bakavuga ati rekane tugiye kwicwa n'inzara abana bacu ntibagiye kunanirwa kwiga ntibagiye kwicwa n'inzara ntitugiye kunanirwa kujya gukora mu kazi twakoraga mu ntitugiye kwirukanwa rekareka ibyo si twabishobora bahita bashaka imirongo muri bibiliya ibafasha kwidefanda barangije kuyibona ikindi bakoze nuko bahise batangira ngo none kuvuga ngo nizo za microchip nizize nazo tuzazakira ati byose ni iterambere dufasha mu ruhande rw'umubiri uku rero byagenze kuri coronavirus bikubera ishusho dukurikiye bikubera ifoto y'ibizabaho hari imbere uburyo nanone abakristo hari ibindi bizaza bitabibarimbuza fini kubo gutinya kubabazwa ku ruhande rw'umubiri kandi nta n'umwuka wera bafite wabafasha bagashaka imirongo yo muri bibiliya ibashyigikira kugira ngo babashe gukomeza gutunga umubiri ku bugingo bwabo burimbutse kandi icyitonderwa antikristo na satani we ntabwo mu kurwanya itorero azigera yifashisha ibiti n'amabuye ahubwo ni ibintu bigeze kuri bitatu azifashisha icya mbere ni ubutegetsi bwo mu bihugu abo bantu batuyemo icya kabiri ni amadini icya gatatu ni iterambere nibyo bintu bitatu ngize intwaro zikomeza atana guma kwifashisha mukomeza kwinjiza itorero mu mibabaro ndetse no kwanduza abakijijwe ngo barimbuke rero bibiri ivuga ko mbere yuko Yesu agaruka bizabanza gukara cyane abantu bafungirwa ubuzima bazira kwizera kwabo kugeza ubwo benshi batangiye kurekura ariko Yesu ngazagabanya iyo minsi mu buryo bwo kugaruka kuza gutwara itorero rye kuyigabanya nuko azaza vuba bose batararekura ariko Yesu yarabivuze ngo iyo minsi yabitaragabanijweho yabitaragabanijweho ntihajyaga kuzara ko kanumwe ariko kubwa intore z'Imana iyo minsi izagabanywaho kugabanywaho rero nuko Yesu azagaruka vuba agacyura itorero rye abantu benshi batararekura agakiza ariko imibabaro itorero ririmo kwicamo na hari imbere izayicamo mureke kugenda mu kigare ndetse n'urwijiji rw'idini y'abadive ya satani yashinzwe n'abadayimoni bahora bavuga ngo nibo bonyine bari mu murongo bahawe kuri kuzuye ngo kandi nibo bategereje kurengana ngo nibo bazatotezwa ngo n'ubupapa ngo bazira umunsi w'isabato kuko bategetswe bose gusenga ku cyumweru icyo ni ikinyoma cy'umwanzi satani karagaciyemo tugiye kugaruka mu gitabo cyacu kugira ngo turebe ingingo ya gatatu twari tugezeho twari kubereka igihe cya kabiri cya antikristo twari kubereka ingingo ya kabiri y'imikorere antikristo mu bihe bitatu ikubiye muri iki gitabo kuri nahishwe ubushize ubwo duheruka twari twatangiye ingingo yacyo ya gatatu iyo ngingo ya gatatu twari turi gusobanura ibirebana no gupimirwa imirimo ku itorero mu gihe itorero rizaba rihara mu kirere kuko twabonye ko itorero ni kurwa mu isi aribwo cya cyumweru kimwe dusoma mu gitabo cy'umwanzi Danyeli igice cya cyenda kuva ku 27 havugwamo icyumweru kimwe kigizwe n'imyaka 7 kandi Mareka Gabrieli akaba ari kigabanyijemo ibyiciro bibiri asobanura Danyeli icyiciro cya mbere cy'imyaka 3 n'igice bizakorwa n'icyiciro cya kabiri cy'imyaka 3 n'igice bizabikorwa rero
twavuze twabagaragarije ko itonero kurwa mwisi aribwo imyaka 7 izaba itangiye kubarwa nibwo iki cyumweru kizaba gitangiye kuko ibyo marayika yabwiye Daniel bizagisohoramo nibwo bizaba bitangiye gusohora koko twagaragaje ko Yesu nahagarara ku bicu ahamagaya abera ahamagaya abapfuye bizera n'abazaba bakiriwe iki cyumweru kizagitangiye isaha ya mbere umunsi wa mbere ukwezi kwa mbere umwaka wa mbere nibwo kizaba gitangiye noneho igitoro zaba rizamutse rihara mu kirere Antikristo nazahitaza ubwo ni cyacyo cyambe cy'imyaka 3 n'igice mu gitoro rihara mu kirere Antikristo nawe ari kwigarura isi yose Abisiraheli bari kumuramya ngo ni wowe Mesiya amahanga yose yo mu isi bari kuvuga ngo uri umwami uri umwami amategeko azaba yashyizeho bazaba barayayobotse ubwo ibyo bizaba biri kuba muri ya myaka 3 n'igice ya mbere uti rero mu kirere hariya itoro bizaba birimo kugenda bite twarabibabwiye mu minsi ishize turi kubereka ko mu kirere itoro rizaba ryinjiye mu cyo bita gupimirwa imirimo twarabisobanuye dusobanura tubaza ngo ninde uzapimiye imirimo turamubabwira azakoresha ikihe gipimo turakibabwira dusanga igipimo azakoresha ni umuriro ese uyu muriro ni uwuhe n'umuriro usanzwe azacana oya ko amaso yose ari ibirimo by'umuriro twarabisobanuye imirimo kuna abantu bose imirimo bakorera mu isi izatambuka imbere y'amaso ya Yesu hanyuma dusobanura ko hari ibyiciro bigeze kuri bitandatu Pawulo yagaragaje byubaka kuri Yesu nk'urutare kandi mukubakaho akaba ari imirimo bakora iyo mirimo rero irebana n'inyubako bubaka kuri Yesu twabonye ko ibi byiciro ari bitandatu hari icyiciro kibakisha izahabu icyubakisha ifeza icyubakisha amabuye y'igiciro cyinshi akaba noneho ikindi cyiciro cya kabiri cyubakisha ibiti ibyatsi n'ibikenyeri ibyo byose ni birebana n'imirimo bakora hanyuma iyo mirimo rero niyo abantu bose cyangwa buri wese azatambuka imbere y'amaso ya Yesu birimo iby'umuriro aca muri ya muri wa muriro ariyo maso ya Yesu n'imirimo ye ayimurikira Yesu ubwo rero twabonye ko abubakisha ibyatsi n'ibikenyeri n'ibiti izashya hanyuma abubakisha izahabu amabuye y'igiciro cyinshi ndetse n'ifeza ahubwo noneho izarushaho gukayangana cyane ko twabonye ko aya mabuye yogeshwa iki umuriro dusobanura ko kuba aya mabuye azarushaho kurabagirana n'ubwiza abo bantu bazahabwa kubw'imirimo myiza bakoze twongeye kugaragaza ko bariya bazapimirwa imirimo igashya bubakisha ibyatsi n'ibikenyeri n'ibiti bazakizwa ariko nk'abakuwe hehe mu muriro nk'uko Pawulo yabivuze mu rwandiko yandikiye Abakorinto rwa mbere gatatu umurongo wa 14 n'uwa 15 bazakizwa ariko nk'abakuwe mu muriro mu yandi magambo bazakizwa nuko bize Yesu Kristo bakamukurikiraho ari hose ariko ko nta mirimo bagize nta kintu bazahembwa ibyo byose rero byo gupimirwa imirimo bikazaba muri ya myaka 3 n'igice ya mbere igizwe na cya cyumweru kimwe kigizwe n'imyaka 7 hanyuma mu isi nawo Antikristo akazaba yarayigaruriye ayiyoboye mbere yuko twinjira mu cyiciro cya kabiri cy'imyaka 3 n'igice turasaba abadukurikiye ku bantu bafite ikibazo kirebana n'abubakishije ibyatsi n'ibikenyeri n'ibiti bazandikaho ngaho muri comment hasi batubaze tuzabasobanurira utise kubera iki bubakisha ibyatsi n'ibikenyeri n'ibiti kabiri abo bakishije zabo ni feza n'amabuye igiciro cyinshi namwe muzandike mutubaze kuki bubakishije zabo ni feza n'amabuye igiciro cyinshi kubwibaza muzabaza tuzabafasha ariko kandi turabibutsa ko iki gitabo kuri nahishwe iki gitabo kirimo ubusobanuro bwose twarabisobanuye impamvu kugira ngo uratwe gutinda kuko ni Samuel tugende tubakundisha igitabo kugira ngo mucyumve kandi mwumve ubutumwa bukigize kuko ibikubiyemo byose nibyo navuga ngo niye nyubako y'itorero nzima ifasha abakristo rero uyu munsi twe turashaka kwinjira ku ngingo ya kane ingingo ya kane twayise ubukwe bw'umwana w'intama ariko nubwo ari ubukwe bw'umwana w'intama navuga ngo ni process yabwo yandi magambo inzira y'ubukwe bw'umwana w'intama izabitangiye ntabwo buzahita buba ariko bizabitangiye kugira ngo bubashe gusohora neza
ingingo ya kane irebana n'uko umwana w'intama ikabizaba mu cyiciro cya kabiri cy'imyaka itatu n'igice iri muri ya myaka irindwi. Tugiye kureba rero iki cyiciro cya kabiri ibizakibamo cy'imyaka itatu n'igice ya nyuma mu kirere ku itorero na hano mu isi kuri Antikristo ndetse n'abayoboye. Twabonye ko icyiciro cya mbere cy'imyaka itatu n'igice itorero mu kirere zaba ripimirwa imirimo hano mu isi Antikristo yayigaruriye, yashyizeho ubutegetsi bumwe, yashyizeho idini rimwe, kuvuga ngo isi izaba iyobowe na politiki mpuzamahanga imwe, izaba iyobowe n'idini rimwe, izaba iyobowe n'ifaranga rimwe. Hanyuma mu kirere naho itorero ripimirwa imirimo. Icyiciro cya kabiri cy'indi myaka itatu n'igice rero nawo itorero naryo rizaba ryinjijwe mu cyumba cyo guhembwa. Mu yandi magambo, Yesu azaba atangiye kwambika umugeni we kugira ngo yitegurirwe kujyanwa imbere ya Data wa twese nk'umukwe mukuru. Ni ukuvuga ngo Yesu azaba agiye rero guhemba buri muntu wese ibikwiriye n'ibyo yakoze akiri hano mu isi. Bagiye guhemberwa ya mirimo myiza bamaze gupimirwa. Aho rero bazaba binjiye mu kindi gice cya kabiri cyo kugira ngo bahemberwe imirimo myiza. Mu isi naho rero uti niki kizaba gihari? Mu isi hazaba hatangiye ikintu cyitwa Grande Tribulation ku ishyanga rya Isiraheli. Umubabaro ukomeye ku Bisiraheli. Uyu mubabaro ukazaba wongeye kugaruka ku Bisiraheli inshuro ya gatatu. Kuko nibo mabyatuye ubwo basabaga Pilato ngo nabambe Yesu. Pilato ati amaraso yenda yakarabye ko nta cyaha namubonyeho. Ati oya, azatubazweho n'urubyaro rwacu n'abazadukomokaho bose. Aya maraso rero abisere bamenye y'umwana w'intama ari we Yesu Kristo yabasohoyeho mu gihe cy'uyu General Titus muri 70 umuhungu w'umwami w'abami Vespasien ubwo yajyaga i Yerusalemu akica abisere yarangiza kandi agasenya Yerusalemu. Nanone kandi aya maraso ya Yesu yongera kubasohoraho cyangwa yongera kubagaruka agaruka Abayuda mu 945 ubwo Abayuda bicwaga na Hitileri hagapfa miliyoni 6 z'Abayuda. Ubwo nanone ya maraso ya Yesu yari yongeye kubagaruka. Aya maraso ya Yesu nanone azongera kubagaruka nkuko babyiyaturiye bakabyatura ku bana babo kubuza uko n'ubuvivu n'ubuvivure n'ibindi bisekuruza byose bizabaho mu isi muri kiriya gihe cy'imyaka itatu n'igice icyiciro cya kabiri mu gitorero izaba riri mu cyumba cyo kugororerwamo. Yesu ari kwambika itorero imyenda yera, amakanzu yera y'imirimo myiza bakoze, abambika amakamba, abambikira kwitegura ubukwe buzabera mu ijuru. Mu isi naho Antikristo azaba yinjiye mu gutangira gutoteza Abisiraheli. Hari mwene data umwe watwandikiye arimo kutubaza ngo ese ko mutubwiye yuko itorero rizakurwa mu isi agakiza gasubira mu Bisiraheli, ese ko nabo bazakizwa? Yesu azagaruka nabo kubatwara bwa kabiri? Aha tuzabasobanura tubereka ukuntu itorero rizamurwa umuzuko uzaba ugikomeje ku Bisiraheli ku buryo abazizera bose bakicwa na Antikristo n'ubundi bazaza bahita bazuka basanganira Yesu mu kirere aho itorero riri. Kuko umuzuko ku Bisiraheli uzaba ukomeje, ku banyamahanga niho uzaba warangiye, ariko ku Bisiraheli uko ari bo bagiye kwakira agakiza bagatotezwa bakemera gupfa bazira guhamya, nabo abazacungurwa n'amaraso yabo cyangwa se abazemera gupfa bazira gutanga ubuzima bwabo bazajya bahita bazuka basanganira itorero mu kirere muri kiriya cyumba itorero izaba ririmo, abera bari kwambikwa imyenda yera bahemberwa imirimo myiza bakoreye muri isi. Antikristo rero mu isi nawe murumva ko azaba yinjiye ku bisi yagiye kubatoteza. Aho rero niho tuzasobanura ubumwe ne data watubaje ikibazo ngo ni iki kizaprovoka intambara ya Harimagedoni kugira ngo itangire, ko tubonye kabisere gakiza kazabasubiraho bagakizwa, noneho niki kizaprovoka intambara ya Harimagedoni? Nabyo biri muri iki gitabo kuri Nahishwe. Uyu munsi tugiye kujya ku ngingo ya kane irebana n'ubukwe bw'umwana w'intama buzaba butangiriye muri ya myaka itatu n'igice ya kabiri
mwese naho abise nabo binjiye mu mbabaro bagiye gutotezwa ariyo ngingo iri butwinjize kukureba uburyo intambara ya Harimagedoni zatangira uyu munsi twatekereje noneho kugenda tunabasomera kugira ngo mwumve neza ibintu ukuntu bihagaze tugeze kubirebana noneho n'ingingo ya kane ibyiciro bine by'abazataha ubukwe hano twagaragaje ibyiciro bine y'abazataha ubwo bukwe bw'umwana w'intama igiciro cya mbere nabera babayeho mbere ya Yesu cyangwa se mbere y'ivuka rya Yesu kuki bitwa bera ibitware basobanuye twavuze abera dutangiye iki kiganiro umunsi twatangiye kwigisha inyigisho twagaragaje abera bari bo tugaragaza abakiranutsi abari bo abera ni abantu babayeho mbere y'ivuka rya Yesu abakiranutsi ni itoro rya Kristo kuko twebwe duhabwa gukiranuka biturutse mu kwizera Yesu Yesu niwe mukiranutsi iyo tumwizeye natwe duhinduka abakiranutsi abandi rero babayeho mbere bibiliya ibita ngo ni abera ubwo ni ba Aburahamu ba Isaya ba Yeremiya ba Ezekiyeli ba Obadiya ba Nawumu ba Habakuki mbega bari abahanuzi babayeho n'abandi benshi bagiye babaho b'Abisiraheli bubahaga ijambo ry'Imana ndetse harimo na ba Yobu babayeho mbere y'uko amategeko aza mbega abantu bagiye babaho ba Nowa abo bose bagiye babaho mbere y'uko Yesu aza mu isi bibiliya bitabera icyo ni icyiciro cya mbere kizataha ubwo bukwe bw'umwana w'intama icyiciro cya kabiri ni abakiranutsi aribo twise ngo ni abakijwe n'amaraso ya Yesu Kristo icyiciro cya gatatu ni abazakizwa n'amaraso yabo bo mu ishyanga rya Isiraheli muri cya gihe cy'umubabaro ukomeye ku Isiraheli cyo bita Grande Tribulation Matayo 24:21 kuko Yesu yarabisobanuye aho ngaho ko hazaba umubabaro mwinshi ukomeye ku Isiraheli hari ibintu Yesu azakorera itorero muri ubwo bukwe Yesu azatwambika imyenda yera icyo ni icya mbere icya kabiri azatwambika amakamba y'izahabu atatse inyenyeri icya gatatu azafata umwitero aduhanagura amarira icya kane azatwambika impeta y'urukundo bisobanuye ngo ubutazongera gutandukana ukuvuga ngo ntabwo tuzongera gutandukana na Yesu bizabirangiye azadukora mu biganza adushimira ko tunesheje iyi si mu yandi magambo azaba ari kuduha felicitation amakamba atanu Yesu azambika umugeni we muri ubwo bukwe tugiye kureba aya makamba atanu Yesu azambika umugeni we ariyo torero rye ni ukuvuga ngo muri iki gihe itorezo aba ari hari mu kirere twinjiye mu cyiciro cya kabiri cy'ubukwe bw'umwana w'intama nababwiye ngo ni process izaba itangiye uzaba utangiye gusohora kuko Yesu yagiye gukora hariya ni ugutegura umugeni kwa kundi umusore ajya kureba umukobwa ngo bajye mu masezerano umukobwa ugasanga bamwambitse ikanzu yera bamwambitse agatimba ngira ngo murabizi uko bijya bigenda umusore yari buze gutwara umugeni ngo bajye gusezerana mu itorero cyangwa se muri etat civil icyo ni cyese azaba ari gukora umugeni muri cya cyiciro cya kabiri cy'imyaka itatu n'igice icyitonderwa iyo tugeze mu bukwe bwa hano mu isi aho ndahatinda cyane ko nkunda gusobanura abantu kugira ngo bumve umwanya bariho bumve urwego turiho tugiye kureba ibyiciro bigeze kuri bitanu bigize ubukwe cyangwa se biba biri mu bukwe bwa hano mu isi kuko Yesu yaravuze ngo iby'isi bijye bitwigisha iby'ijuru ibyiciro bitanu tugiye kuvuga ahangaha no mu bukwe bwa Yesu cyangwa se mu itoro rya Yesu muri iki gihe ibyo byiciro birahari icyiciro cya mbere rero ni umukwe n'umugeni icyiciro cya kabiri ni pare na marene na garçon d'honneur na fille d'honneur icyiciro cya gatatu ni imiryango y'iwabo umusore n'umukobwa ubwo harimo ababyeyi ndetse n'imiryango yagutse yo hirya icyiciro cya kane ni abatumirwa icyiciro cya gatanu ni indorerezi hari umukwe n'umugeni hari pare na marene na fille d'honneur na garçon d'honneur hakaza imiryango y'iwabo umusore n'umukobwa hakaza abatumiwe hakaza n'indorerezi uko ibyo byiciro mbibabwiye niko no mu itorero rya Kristo muri iki gihe rimeze kuko itorero twabonye ko ari umugeni wa Kristo urimo uritegura kugira ngo umusore
ariwe Kristo azaze kubatwara. Kuko Yesu agiye gutegura urugo. Yesuza bivuze ngo ngiye kwateguraho muzaba nzagaruka mbajyane wanjye ngaho ndi namwe muzabeyo. Azagaruka aje gutwara itorero rero. Niyo mpamvu kuri twara muri iyi ngingo ya kane twasobanuye muri kino gitabo kuri nahishwe twagaragaje ko nyine aho ngaho muri iriya myaka 3 n'igice y'icyiciro cya kabiri azaba arimo noneho kwambika umugeni we kugira ngo yitegurirwe kujyanwa mu ijuru ahazabera reception. Kuko reception ya nyayo izabera mu ijuru Imana nayihibereye. Aho niho hazabera reception. Mu itorero rya Kristo naryo harimo ibyo byiciro, harimo umukwe n'umugeni. Umukwe ni Yesu, umugeni ni itorero rye. Abantu bayoborwa n'ijambo ry'Imana bya nyabyo, batayoborwa n'umwuka w'idini, batayoborwa n'ingisho zo mu madini, batayoborwa n'ibintu bije byose mu isi, ahubwo bayoborwa n'ijambo ry'Imana izima, bakarisoma, bakaryigana ubushishozi, bakagira ubwenge muri isi. Kandi abo ngabo bari yizi n'imitima irabahamiriza ko koko ari abageni ba Kristo, kuko umwuka wo muri Kristo unaba muri bo. Mamu Pawulo yavuze mu Baroma aravuga ngo umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu uko turi abana b'Imana. Abo rero bari yizi. Hari abandi rero bari mu kigare batazi iyo bava n'iyo bajya, nibanya mu giyo ngiye, nibazi ubutumwa bwiza cyari cyo, bakurikiye inyigisho zo mu madini zipfuye, izi za prosperity, izishishikariza abantu ubutunzi bw'isi, izibwira abantu amafaranga n'akazi, ubuhamya bushingiye ku buzima bw'isi gusa, ndetse n'inyigisho zipfuye zindi zibwira abantu yuko iyo bamaze kwiza babirangiye nabo babahindutse Imana ari abera nta kibazo, n'izindi nyinshi nyinshi zigenda zaduka mu isi. Rero umugeni wa Kristo ari yizi. Icyo ni icyiciro cya mbere. Icyiciro cya kabiri hari fille d'honneur na garçon d'honneur na pare na marraine. Abo nabo turabafite mu itorero. Icyiciro cya gatatu abitira ngo nababyeyi ngo babyaye yewe ngo twe turabakera ngo nito twavuze ubutumwa bwiza ngo twababyaje ubutumwa bwiza ngangaha ngo nito twahubatse ngo rusenyo nito twarwubatse ngo twakubitariye no hino. Abo bakaba bita ngo nababyeyi bitorero, ariko bakaba baraguye badashaka kubaha ijambo ry'Imana. Wabigisha ati wakanda we kaje ejo bundi wowe urimo uravuga iki k'ibyo tubizi twabiciyemo imyaka myinshi tubisobanukiwe. Ati wowe uje ejo bundi wakwigisha ndi? Bayita ngo nababyeyi, kandi akenshi umuntu ashaje asubira bwana. Bakira abasore bo bahaga Imana, ariko bagize ubusaza bwo mu mwuka, nibashaka kuyoborwa n'abana bato ngo babwire ngo dore ubutumwa bwiza ni mu bwumve, mwebwe muri ubwana twe twababyaje ubutumwa bwiza ngo nta kintu cyo kutubwira. Nabo nabo turabafite mu itorero. Icyiciro cya kane n'abatumirwa. Bibiliya ivuga ko Yesu yabatumiye, yarabatumiye koko. Byahishuwe iki cya 17 umurongo wa 14 haravuga ngo abantu bari hamwe na Yesu bahamagaye batoranijwe bakiranutse bazaneje. Bivuze ngo rero hari abahamagawe ntibatoranwa ntibanakiranuka, kuko iyo umaze guhamagarwa ugatumirwa na Yesu, icyakora no kugutoranya, iyo amaze kugutoranya nuko aguha noneho amategeko n'amabwiriza agomba kugenderaho ukaba mu buzima bukiranuka. Hari abantu rero batumiwe barahamagarwa ariko ntibigeze batoranywa kuko banze guhinduka, imitima yabo ntago bayihaye Yesu. Nubwo batumiwe ariko imitima yabo iracyari muri Egiputa, iracyari mu isi, ntabwo imitima yabo iracyari mu isi, ntabwo barakura imitima mu isi aho bahoze mu byaha bari barimo. Aba rero ni abatumirwa nabo. Hakaza icyiciro cya nyuma noneho cy'indorerezi. Abo ngabo Bibiliya bavuga ngo nabaje gutata umudendezo w'abana b'Imana. Agatabo k'umugenzi kakongera kubita ngo ni bandyarya, ni ba mihango y'idini. Ni ukuvuga ngo birirwa baryarya Imana ngo barayubaha kandi batayubaha, bakaryarya n'abo babana mu itorero kandi mu by'ukuri nta mbuto zo gukiranuka bafite. Hakaza noneho na ba mihango y'idini baza gusoza imihango yose y'idini kugira ngo bazashyingurwe nibapfa, cyangwa nibapfusha bashyingurira abana babo, cyangwa se bababatize basohoze umuhango wo kubatizwa ariko bakomeze kubera abapagani, cyangwa se nibashyingira amadini abashyingirira abana, niba bashaka gushyingirwa nabo bashyingirwe. Nibyo nyine nibyo bashaka kwiberamo by'imihango y'idini. Ntabwo bashaka guhinduka, ntabwo bashaka kuva ubutumwa bwiza. Nubigisha ubigisha ibintu birebana na prosperity gospel.
izo ngisho zishingiye ku byinsi gusa ntubabwira iby'agakiza kubaha imana no gukiranuka ntibabishaka abo rero nibo bitwa indorerezi icitonderwa twabonye ko ari Parina Marene muzi byo Parina Marene akorera umugeni Marene ashinzwe kuba ari uganiriza umugeni akamwigisha uburyo azitwara ukakwiriye kugenda Parina we nuko abyigisha umusore urumva abo ni bo dufite mu itorero ni ba Parina Marene kandi bafite ubwenge bwo gusobanura ibintu by'Imana bari gufasha umugeni wa Kristo bari kumusobanura iby'agakiza ariko bo ntibakizwa Parina Marene cyane ntabwo ashinzwe guprotokora umugeni ahubwo nabashinzwe gufasha umusore n'umukobwa mu birebana n'uko rwabo ko ruzubakwa mbega babaha inyigisho barabahugura bakabatoza bakabigisha abo nibo dufite bitwa ngo nabigisha ijambo ry'Imana ngo nabapase ngo nabaki hari n'abavuga kuri rwose babapasiteri bakagerageza kwishira ijambo ry'Imana ariko bo ntibakizwe abo rero ni ba Parina ba Marene barimo kwigisha umugeni wa Kristo kugira ngo asobanukirwe inzira y'ukuri akomeze urugendo hakaza ba Garisodoner ndetse na ba Fiedoner abo rero bashinzwe guprotokora umugeni n'umukwe nuguvuga ngo niba bavuga butumwa batandukanye n'abahanuzi naberekwa n'abayishurirwa barimo gukomeza bereka umugeni wa Kristo agatotsi kamuriho bavata ahantu rero wakosheje aha wanduye fana uwo mwanda tukagira aba bandi bagarira imiryango nabi babwiye bitwa umuryango yaba ababyeyi yaba n'imiryango yagutse nibyo nyine nuko itwa ababyeyi ko ntibahinduka nta nubwo bashaka ko ari umuntu ube ubabwira ngabereke ko bagiye munegenya cyangwa bayobye ati twebwe nitwe twatangije torero turabakera ukuri turakuzi ntabwo mukwiye kugira ikintu mutubwira hakaza n'abandi b'indorerezi rero ubaje kwirebera birirwa batatu umudendezo w'abana b'Imana bakajyana inkuru z'ibyo bumvise wenda umuntu yavuze acitswe abo ngabo nibo birirwa bagenda basebye itorero agakosa kari bayima bakajya kwirirwa barivuga bakarijyana kuri social media bakajya kuvuga ibyaye n'ibyahehe tugaruke rero ese muri cyagiye umusore n'umukobwa bavuye mu masezerano mariage babirangije reception babirangije bagataha mu rugo rw'abageni bigenda gute nta kindi gikurikira usibye ko bya byiciro byose bine usibye umukwe n'umugeni icyo cyiciro cya mbere cy'umukwe n'umugeni nibo basigara mu rugo rwabo ibyishimo by'umusore n'umukobwa cyangwa by'umukwe n'umugeni babandi biriyo bavunika nta numwe ibyo ubiryaho nta nubwo bazi uko byagenze kandi ugiye kureba muri bwa bukwe usanga aribo bavunika umukwe n'umugeni bigaramiye nibo baprotokora umugeni nibo bamwigisha nibo bashaka ibyo kwakiriza abantu nibo bamutwerera nibo bategura aho bizabera bakavunika ku rwego rukomeye ariko iyo umusore n'umukobwa bageze mu rugo babandi bose baritahira ya mvune yabo bavunitse nta gihembo umukwe n'umugeni bashobora kubasanga ngo barabahemba kandi baravunitse bikomeye hanyuma ibyishimo biba hagati y'umukwe n'umugeni y'umusore n'umukobwa mu rugo rwabo no kwaguka k'umuryango bo ntabwo bashobora kubibonaho na gashwito uko rero niko Yesu azakira itorero rye umugeni we ba Garisodoner ba Fiedoner ba Pare ba Marene bazi kwigisha cyane ba babyeyi bavuga ngo turabakera zandorerezi bose nta numwe uzigera afata ku byishimo by'umukwe n'umugeni mu gusoza kugira ngo tubone uko twongera gusubukura ingingo yacu ko twari dutangiye kuyivugaho ya kane irebana n'ubukwe bw'umwana w'intama turashaka kubaza umuntu dukurikiye uvuga ngo afite idini asengeramo wenda ni muri kiza gatolika na anglican ni methodiste libre ni zone temple ni healing center ni Bethel church ni Yesu Ashimwe church ni apostolic church mbega ayo madini yose musengeramo wicara utekereze uti se aho ntabwo naba ndi Fiedoner cyangwa se Garisodoner ntabwo naba ndi Pare cyangwa Marene ntabwo naba ndi muri babandi bitwa ngo nababyeyi bitorero
saze muri ibintu ariko naraguye ndo mupagani wo mu idini cyangwa se mupagani wo mu rusengero wongere bugenzo ntago naba ndindorerezi yirwiza kureba ibibera mu izisengero nibyitoro rikora nkajyana izo nkuru gusa ariko gukizwa nkaba nakizwa ubutumwa bwiza bukaba butarampinduye kuko ibyo byiciro byose ntago zigera bibona ibyishimo by'umukwe n'umugeni Yesu nagaruka Yesu azacyura umugeni we ntago ibyo byiciro azabitwara kandi ibyo twabonye ko aribyo bivunika kandi ni nabyo byinshi umukwe n'umugeni niba cyane ntagaribeje n'umusore n'umukobwa umugeni aba ari umwe n'umukwe aba ari umwe murumva ko rero ntabwo ari benshi tekereza neza umufarisayo umwe yaje asanga Yesu aramubaza ngo mwigisha abakizwa ni bangahe Yesu aravuga ngo munyure mu irembo rifunganye kuko irembo ari rigari inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abanyuramo ni benshi ariko irembo rifunganye ni inzira ijya mu bugingo iraruhije cyane ngo kandi abanyuramo ni bake aravuga ngo benshi bazifuza kwicamo ariko ntibazabishobora rero ntabwo umugeni wa Kristo ari abantu benshi ahubwo benshi ni pare ni marene ni fille de nez ni gasodone ni ababyeyi ni indorerezi ndetse n'abatumirwa abo ni bo benshi umugeni wa Kristo arimo arezwa yezwa afashwa n'abo bose ibyo byiciro bigeze kuri bingahe mvuze kuko hari fille de nez na gasodone icyiciro cya mbere hakaba ababyeyi akaba abatumirwa akaba n'indorerezi abo kuko ari bo benshi ni nabo barimo gufasha umugeni wa Kristo kwezwa rero reba neza mu rusengero urimo reba muri iryo dini wicayemo niba utabarizwa muri ibyo byiciro bine tuvuze aho ntabwo waba uri pare cyangwa marene ese ntabwo waba ubarizwa mu cyiciro cya garisodoneri na fiyodoneri ese ntabwo waba ubarizwa mu cyiciro cy'abitwa ngo ni ababyeyi ngo bakera ngo batangije umurimo nyamara batakiyoborwa n'umwuka wera w'imana atabarwa n'ijambo ry'imana ese ntabwo waba ubarizwa mu ndorerezi mu myaka umaze muri iryo dini bitekereze neza hanyuma dusengane tuzasubukura kongera kubabwira ibirebana n'ibizabera muri cyiciro cya kabiri cy'ubukwe bw'umwana w'intama buzabutangiye hariya mu kirere mu cyiciro cya kabiri cy'imyaka itatu n'igice ya nyuma Yesu arimo guhemba itorero ndetse no mu isi uburyo abisiraeli bazaba binjiye mu kintu cyitwa umubabaro n'ikizatuma binjira muri uwo mubabaro ko twabonye ko icyiciro cya mbere cy'imyaka itatu n'igice ahubwo bose bazaba barimo kwishima ati twabonye Mesiya ari we Antikristo ariko ntibazaba bizi ko ari we Antikristo kubera ko ibintu bamusabye gukora guhagarika intambara n'ibiki byose kandi bazi ko Mesiya ari ugomba kubikora azabikora bazaba bishimye rero none niki kizatuma abisiraeli noneho binjira mu mubabaro icyo nicyo tuzakomerezaho tureba mu isi ukuntu bazinjira mu mubabaro amaraso ya Yesu yongeye kubagarukaho hanyuma itorero ryo mu kirere muri myaka itatu n'icya kabiri naryo ririmo guhemberwa imirimo myiza bakoze reka dusenga n'Imana hanyuma ubwire Imana ngo Mana nibonye muri cyiciro mbabarira Mana turagushimiye kubwo ubutumwa bwiza tugejejeho turagushimiye kubwo inama twunguye no kwigenzura ngo tumenye abaturi bo muri uru rugendo ndetse tumenye abaturi bo mu itorero ryawe buri wese yigenzura rebe icyiciro abarizwamo muri ibyiciro tubonye bigize ubukwe bwawe cyangwa se bigize itorero ryawe nk'umugeni nawe ukaba umukwe waryo fasha umuntu wese wadukurikiye kugira ngo yigenzure kuko nta kindi gishobora gutuma umuntu amenya niba ari garisodonere cyangwa fiye donere pare na marene cyangwa se umubyeyi cyangwa se indorerezi ni ukwigenzura mu ijambo ry'Imana niba arikurikiza kuko niba atarikurikiza arabarizwa muri ibyo byiciro ariko niba arikurikiza ni umukwe n'umugeni turagushimiye rero tabara bari mu isi uhabana agakiza bave mu rujijo bave mu byo kuba mu rungabangabo rw'agakiza abwo bagusobanukirwe maze kandi buri wese agutegereze kugeza ubwo uzagarukira utujyane wawe ndagushimiye ko bishe gusenga habwe ikuzo n'icyubahiro mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen murakoze cyane tubifurije amahoro n'amahirwe muri urugendo rujya mu ijuru ikiganiro n'akagaruka shalom shalom azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo